Twongeye kubasuhuza abadukurikira ku murongo wa YouTube witwa Professor Muhige. Rero ni wa munsi twongeye kuza nk'uko twabyemeje, tubagezaho ibiganiro by'amateka, sinema ndetse na comedy. Ariko uyu munsi noneho twabazanye agashya. Agashya, tubamenyereye ko tubaha ibintu by'amateka, comedy ndetse na filime, ariko uyu munsi twabazaniye agashya, tubavangiramo n'ibyunguka. Ibyunguka nshaka kuvuga ibibanza, amazu, imodoka ndetse n'ibindi, kandi ku mafaranga makeya. Aha turi rero ni mu karere ka Bugesera, mu murenge wa Mayange, by'umwihariko mu kagari ka Gakamba. Iyi nyubako mubona hano ni amashuri y'incuke, amashuri y'incuke. Noneho inzu nshaka kubereka ni iyi ngiyi. Iyi nzu iragurishwa kandi ku mafaranga makeya, miliyoni 6 zonyine. Ni inzu nziza nk'uko mubibona, iri ahantu heza ku muhanda. Umuhanda nguyu, umuhanda umanuka ukagenda ukagera hariya hepfo nanone, kandi uyu muhanda uva mu isantere y'ubucuruzi iri hano ruguru gatoya, ndaza kubereka. Dore rero iyi ni ya santere y'ubucuruzi nababwiraga, uhereye hariya hepfo ukazamuka, isantere rwose iri ku muhanda, isantere nini y'ubucuruzi. Uyu muhanda ni wa wundi uzamuka ukajya ku biro by'umurenge wa Mayange kuri kaburimbo ruguru gatoya. Aka gahanda kari hano rero ni ka kandi kamanuka kagera kuri ya nzu yacu irimo mbereka. No hano ari ahantu heza rero, ku nzu ya makeya iri ku muhanda, ahantu heza cyane uyigurira ku mafaranga make, ubundi nawe ugatura neza kandi bidahenze. Iyi nzu rero ni inzu nziza cyane nk'uko mubibona, ifite parcelle nini ikora hano ku muhanda, ituruka hano ruguru nk'uko mubibona kuri iyi miyenzi, ikamanuka ikagera hepfo. Kuva hano hepfo hariya kuri ya miyenzi ugera kuri ya ruguru harimo metero 15 z'uburebure ndetse n'ubugari bwa metero 7. Urabona ko ari imbuga nziza irimo parcelle umuntu ashobora kuba yashyiramo ama annexe, ibikoni cyangwa se indi nyubako wahateganyiriza, kandi nawe yabyara amafaranga cyane ko iri ku muhanda. Iyi nzu rero ikagira indi parcelle iri munsi yayo gatoya, kanze nyibereke. Iyi ni inzu nziza cyane rwose iri ahantu heza, ugaturuka hariya ku miyenzi ku muhanda, ukongera ugatambika ukagera hirya aha ngaha, naho harimo metero 10, metero 20, metero 20 uvuye hano kuri miyenzi y'aha, ugatambika ukagera ku muhanda hariya hirya, metero 20 kuri 7, 7 uvuye ku nzu ugera ku ruzitiro rwo hepfo. Ni ukuvuga ngo iyi parcelle yo hepfo ifite metero 7 kuri 20. Urumva ko rero ari inzu ifite parcelle kandi iri ahantu heza cyane no mu kibanza kinini. Iyi ni inzu rero nziza kandi ipavomye, inzu ifite salon, ikagira n'ibyumba bitatu kandi irapavomye. Noneho rero reka twinjire mu nzu turebe uko mu nzu hameze. Aha ni muri salon rero, urabona ko salon irapavomye, salon irapavomye kandi salon nini igaragara rwose ifatika, urabona ko inzu irakoze, corridor, aha ni umuryango ujya mu cyumba kimwe, uyu ukaba umuryango ujya mu kindi ndetse n'uriya. Murakoze rero, naho ubutaha. Uyu ni Professor Muhige.